uburyo mama yabayeho ubuzima bubi nanjye bingeraho ingaruka yarankariraga ku buryo ntigeze menya guteta icyo ari cyo hari abantu muri ubu buzima batakishima batagiseka ngo bagaragaze ibyishimo byabo ugasanga kubabara umuntu yabifashe nk'ubuzima busanzwe hari bamwe banabibona nk'ubutwari mbahingero Natalia yagiye kwiha Imana bose bahoraga babona cecetse bakamwita Maser nyamara yabiterwaga nuko yafashwe ku ngufu akiri muto ntiyagira uwo abibwira cyangwa ngo abohoke kuri iyo ngaruka y'icyo gikomere Inshuti bakunzi mwiriwe neza Kristu Yezu akuzwe muraho kandi nkuko mubimenyereye nitwa Gerard Ruvunabagabo nkaba rero nje mu kiganiro kivuga ku bikomere menya kandi usobanukirwe n'ibikomere bya muntu ese ibikomere niki ibikomere se bigaragara bite ibikomere se umuntu ashobora kubikira te muri iki kiganiro rero ndongera kwibanda ku kugaragaza ingaruka z'ibikomere n'imyitwarire ibigaragaza nkuko mubizi ibikomere ni ikintu kitaboneshwa n'amaso y'abantu nta muntu ushobora kureba ngo witiranye ngo kubera iki ameze kuriya no kubera ibikomere kuko imyifatire ishobora kugaragarira mu buzima bw'umuntu ni ishobora gutuma ucishiriza ukavuga uti uriya muntu ashobora kuba afite ikintu cyamuhungabanyije cyangwa se afite inkomoko ishobora kuba iva ho cyangwa ikomokaho iriya imyitwarire agaragaza Akenshi abantu muri iki gihe bakunda bariho batinya ubuzima nyamara ugasanga mu buzima barikanga ko bagomba guhura buri gihe n'ingorane n'ibyago n'ibibi none ukabona abantu barahita basa naho bamwe bumva ko imibereho yabo izarangwa n'ububabare hakaba hari abandi babona ko ubuzima bugikomeza muri aka kanya rero ngiye kwerekana ko ni mu myitwarire umuntu ashobora kugaragaza ifite ibikomere igaragaza yuko yakomeretse ni bumwe mu buryo bushobora gutuma wamenya uko umufasha ndavuga rero kuri iki gice cyerekana zimwe mu ngaruka ibikomere bitugiraho noneho izo ngaruka zikaza no kurema imyitwarire yacu imyitwarire yacu tuyikomoraho ijyandanye n'ibikomere twagize mu mateka yacu kuva dusamwe mu ndaza ababyeyi bacu habamo ibintu byinshi bitubaho bikanatubabaza ndetse bikagira n'ingaruka mbi nyinshi zitubangamira zikatubuza ubwigenge n'ubwisanzure ni koko ushobora gusanga warakomeretse ariko ibikomere wibiha ubuzima gatozi ngo wemere kubaho ugengwa n'imyitwarire ibikomokaho iyo uzirikanye ugatangira kwibaza uko uteye ugasanga inkomoko y'imibereho yawe cyangwa se y'ubuzima ufite igendanye n'ububabare wagize mu byo wahuye nabyo hari uburyo ushobora kubisohokamo ni ngombwa rero ko twishimira nanone mu ntangiriro y'iki kiganiro cyo nagira ngo mbabwire kumenya amateka yacu ndetse kwicara tukaba dushobora gutinyuka tukayareba tukayaganira tukamenya uko ababyeyi bacu data na mama uko twavutse uko twabanye nabo tukamenya ubuzima bwacu bwo mu bwana tukareba ubuzima bwacu bwo mu mabyiruka kugeza uyu munsi aho bitewe n'icyiciro buri muntu wese agezemo ibintu byinshi bishobora gukomokaho ibikomere
ndetse bikaba byanakurikirana umuntu, bikaba byamufatisha icyemezo ari mu byo yahuye nabyo muri iyo mibereho y'ubuzima bwe, cyangwa mu mashuri, cyangwa mu gihugu, mu karere yavukiyemo, mu rugo se n'ibindi. Ibyo byose ntabwo bihindura umugambi Imana igufiteho igihe ikurema. Kugira ngo rero ubibemo, ntabwo ugomba gutakaza umunezero Imana yakuremeye. Ariko nk'uko tugiye kubibona, dushobora gusanga muri ibi bikomere twagize mu mateka y'ubuzima bwacu, bishobora kugenda bishyira ihungabana mu mimerere yacu, mu miterere yacu, ndetse ugasanga iryo hungabana niryo risa naho risigaye rigenga ryarahindutse kamere yacu. Zimwe muri zo ngaruka tugiye kureba zijyanye n'ibikomere, hari ingaruka ya mbere umuntu wakomeretse agaragaza. Tubona ingaruka ya mbere nuko hari ukuntu usanga umuntu yarahindutse akaba nk'igitsire, akaba umunyamwaga, ubuzima bwe ugasanga nta kintu na kimwe kikimushishikaza. Aha bikunda kugaragara nko ku kibazo runaka, ukabona abantu kibababaje, ariko ugazazanga hari umuntu ukubwira ati ngiye ndumva nta, ukabona nta gishobora kurira, nta gishobora guseka. Hari abantu muri ubu buzima batakishima, batagiseka ngo bagaragaze ibyishimo byabo. Ugasanga kubabara umuntu yabifashe nk'ubuzima busanzwe. Hari bamwe banabibona nk'ubutwari. Iyo umuntu atagaragaza amarangamutima ye kubimubayeho, bamwe bakavuga bati yewe runaka n'umugabo, nta umuntu ugira ibyago ntarire, umuntu usonza ntatake, umuntu se ugira atya yasitara akakubwira kandi bigaragara ko akomeretse akavuga ati ariko ntacyo bitwaye, nibitari ibi narabirenze. Mbese ukabona agakomeza umutsi ntagaragaza ububabare. Bene iyi myitwarire yerekana ku muntu uyifite, akerekana ko nta kintu ibintu bimutwaye, irababaza cyane. Mu Rwanda hagaragara impamvu nyinshi, zimwe zituruka ku burere n'umuco abantu bahawe, ukutagaragaza ukuri kw'ibikurimo. Ndafata urugero, niba umwana arize mu gitondo akavuga ati ndashaka iki n'iki, umubyeyi akamukubita ati wa mwana waceceka, ceceka, urarira, urabona ibyo ushaka bizaturuka hehe, sinzongera no kumva amarira yawe. Umwana azahitamo gupfukirana aya marangamutima ye. Cyangwa se niba nk'umuntu agize atya yahura n'ikintu kimubabaje agataka, abandi bantu bakaza bakamubwira bati ariko nawe urakabye. Abandi nabahuye n'ibikomeye kurenza ibyo ntibavuga, none wowe uzajya uhura n'akantu kameze gatoya gutyo witakishe. Ibyo rero bigatuma ushobora kuvuga ko ubuzima bwawe utazajya werekana ikikuri ku mutima. Ibindi mu buzima bw'abantu banyuranye usanga barahindutse nk'ikinya, ukabona mu buzima bwe ntiyongera kurira, ntashobora gutaka, ndetse akagera naho avuga ati hehe no kuzongera kwibabariza ubusa. Ibi ngibi muzabibona ni igihe umuntu yagize ikibazo uwo yibwiraga ko yari kumufasha kugikemura, noneho akamutera utwatsi cyangwa se akamwereka ko atamwitayeho. Ibi rero tubona kandi nanone izindi ngaruka zikomeye nyuma ya Jenoside. Habayeho ibyago byinshi ndengakamere, gupfusha abantu benshi icyarimwe, kubura ibyawe, guhunga, gufungwa, ku buryo bene ubwo bubabare hari aho byageze ukajya ubona nk'umuntu arakubwira ati yakumva ya wenda yapfushije agatinya nko gutaka
gushaka cyangwa se kwerekana ko yababara imbere y'abandi bantu wenda yumva barabuza abantu benshi akavuga ati na byaba se aruko atari gushinyagura ngende ndire ko napfushije nyogokuru w'imyaka 80 hari umwana utagira nyina ngende se mvuge ngo nabuze data mvuge ko namubuza shaje mu myaka 60 n'urugero kandi harundi wenda utara namumenye yo ibyo rero bigasanga harabapfukirana iyi myitwarire yabo bibwira ko ari uburyo bwo guhumuriza abandi gufasha abandi nyamara nagira ngo mbabwire ko bene byari bikomere reka mfate ingero ebyiri kugira ngo umve kuri iyi ngaruka ya mbere tubone ukuntu umuntu aba yaragiye agahinduka igitsire kazinga umunya muri we hari umuvandimwe ugira ati naravuse nsanga data afunze ku buryo mama yabayeho ubuzima bubi nanjye bingeraho ingaruka yarankariraga ku buryo ntigeze menya guteta icyo ari cyo kubera kubura urukundo kubera ko muri bintu byose yaravugaga ati muragira ngo abantu bajye bavuga ngo muri abana b'umugore ibyo ro byaje kumviramo gukura ngira amahane nta kintu ntinya ku buryo sinzi kurira sinzi guseka sinzi gusonza sinzi kwishima ibyo ari byo abantu benshi rero byagiye bituma bamwe bantinya abandi bakanyemera ariko muri njye nkumva ndavunika cyane ibyo byose nkabiterwa nanone no kubaho nsa n'uwitwararitse iyo ni ingaruka ibereka ukuntu umuntu ubana bene iki gikomere abaremerewe icya kabiri undi rugero rwa kabiri n'umuntu twahuye akahura ambwira ati nge ndwaye umutwe udakira yakoraga ibishoboka byose ngo ajye mu masengesho aho yabaye hose bavuga bakize umutwe atubwo ndizera ko ari uwanjye ariko ejo kongera kumva wa mutwe wagarutse namusabye ko tuganira ku mateka yaranze ubuzima bwe we arambwira ati oya we nsengera nkiri umutwe kuko ubuzima bwanjye nta kibazo kindi mfite namubajije niba ajyarira mpita mbona imitsi yo mu gahanga ke irareze nibwambwiye ibyamubaye hafite imyaka 15 ubwo yari mu nkambi bamaze kuyisenya yihishe mu mirambo iminsi 3 ageze aho ambwira ko inzara imaze kumwica byabaye ngombwa ko yegura duhago twabari bagiye batakaza ubuzima agashakamo uko yasama agatima nibwo yatangiye kurira no kuvuza induru ati nuko nsangira n'imirambo nyuma y'imyaka isaga 17 nibwo yashoboye kongera gusubira muri ayo mateka ababaje yagendanaga kandi akaba yari yarayubakiyeho yaramugize nk'ingaruka mu miterere ye yarangije rero kubivuga afite ubwoba yibaza niba afite uburenganzira bwo kubisubiramo kuko yarangije nambwira ati ubuse koko ibi bintu mwumva murumva nari ngombwa kubivuga ne naragerageje kutagira umuntu numwe nabibwira murumva rero ko hashobora kuba hakira abantu benshi batuye mu mateka y'ibyahise y'ibyababayeho ariko bakaba batarashobora kugira umuntu bakwizera ngo bayamusangize ingaruka ya kabiri y'ibikomere nk'uko tugiye kuyibona no guhunga ukuteye guhunga kuteye muri iyi ngaruka ya kabiri ni imyitwarire y'umuntu udashaka kuba mu bandi ugasanga akenshi arakora ibintu byose bishoboka kugira ngo ajye ahunga abandi bari iyi myitwarire iboneka ku bantu ashobora guhora yishushanya kwihagararaho kwiyemera ariko ugasanga iyi myitwarire iravuna cyane kuko ni uburyo umuntu aba yararemye muri we bwo gusa naho yigizayo abandi ntiyemere ko abandi bashobora kumugira inama bashobora kumwuzuza mu bitekerezo bashobora gukosa abandi bakamukosora ari ibintu bisanzwe ibyo ni ubuzima busanzwe bavandimwe ariko hari abantu usanga yararemye ubuzima bwemo gushaka gushyira ibintu byose ku murongo noneho agahora yumva ashaka kwitwararika ngo hatagira igipfu iyi myitwarire iravuna abavandimwe aba yigaragaza kenshi baba ari abantu bapfukiranwe mu mateka y'ubuzima bwabo
urabona rero ko hari abantu tujye tureba mu buzima ukabona aragaragaza igitinyiro bigatuma abandi bamutinya cyangwa se agakora ibintu byose bishoboka kugira ngo abandi bantu bamwemere ariko ugasanga muri we arasa n'ugenda n'intimba reka mbahe ingero zahangaha mu bantu bamwe na bamwe ushobora kubona uko wafasha muri iyo mibereho yabo hari uyu muvandimwe utanga ubuhamya agira ati njye narerewe mu muryango w'abana benshi nta muntu witaga ku wundi aho nkuriye nagize ikibazo gikomeye iyo nabaga ndi kumwe n'abantu ngakora ibishoboka byose ngo bamenye ko mpari natangiye kwiyitaho bikabije ngakoresha uburyo bwose ngo ngendane n'ibigezweho cyaje kuntera indwara ya kanseri y'uruhu ari nayo yambereye umugisha wo kumenya igikomere nari naragize kuba narashakaga kugaragara mu bandi ariko ntari muri nge ubwiza n'uburanga nashakaga kwerekana ariko sinabwiyumvagamo numvaga igihe cyose uburyo bwose nkoresha kugira ngo abandi bambone uwo mutwaro uremereye rero naje kuturwa na Yezu Kristu igihe mbashije kwiyakira nkamenya agaciro k'ibyo bikomere byanjye kandi nkakira kubaho ndi uko ndi uyu ni umuvandimwe umwe utanga ubwo buhamya ariko reka mbahe n'undi nawe uwerekana ukuntu yasohotse mu gikomere yarafite aragira ati mvuka naje kubura data mfite imyaka 5 igihe namuburaga nari ndi ku ishuri ry'inshuke ntabwo namenye ibyabaye nagiye kubona mbona baje kuntwara mpageze iwacu mpasanga abantu benshi hanyuma icyo nibuka nuko nabonye banterura banyegereza isanduku barambwira ngo ninsezere ngo sezera kuri papa wawe nuko abari banteruye barambwira ngo nimusome kumfata bakancurika kuri ya sanduku hejuru y'umurambo wa data ntabwo bamenye ko nkomeretse mpungabanye nanjye kandi naje kubibona ko mu buzima bwanjye nahungabanye kubera ko kuva icyo gihe nahise mfata ingamba yo kutongera kuvuga kutongera kugaragaza ibyiyumvo byanjye ibyo rero byari byaratumye igihe cyose nkora ibinyuranyije n'iby'abandi ni nkaho ntari narigeze nishimira ko kuba baramfatiye icyemezo barankoreye ibyo ngibyo byari byarangize ingaruka yo kubaho mpunga umuntu wese nabonaga ashaka kungiraho ijambo cyangwa se agashaka kunyinjirira mu buzima nkuko rero mubyumva izi ngaruka z'ibi bikomere ari iki gikomere cya mbere guhinduka ikitsire kwa ikinya guhunga suku uteye ugahora ushaka kugaragaza mu bandi uko utari ugiriye uko ushaka kwerekana uko abandi bagushaka nibi n'ububabare bukomeye iyo umuntu abibana reka rero ngaruke ku ngaruka ya gatatu hari rero abandi nanone mu buzima bwabo usanga yarakuze ariko akabaho mu buzima bwe kubera ibikomere yagize akajya ahitamo guhungira mu bikorwa runaka akora ariko ibyo bikorwa bikerekana ububabare afite ndetse no guhungira mu kindi gikorwa runaka ugahishira imyifatire yawe y'ukuri reka mbahe ingero Natalia yagiye kwiha Imana bose bahoraga babona cecetse bakamwita Marcel nyamara yabiterwaga nuko yafashwe ku ngufu akiri muto ntiyagira uwo abibwira cyangwa ngo abohoke kuri iyo ngaruka y'icyo gikomere abaho rero ubuzima bwe asa n'uhungira mu bwitonzi Michel we ntabwo azi kuvuga menshi ku buryo no gukurikiranya ibitekerezo bye biramunanira kubera ubwoba ahorana iyo agize ikibazo kimusaba impaka ahitamo kubyihorera ibyo byatumye abo umunyamabanga abantu bose bakeka ko ari umuntu mwiza ariko baje gutangazwa nuko yaje kwica umugore we amujijije ko yabonye hari undi muntu w'umugabo wari umutwaye mu modoka ibyo rero yabitewe n'igikomere yatewe na nyina kuko yigeze yari yarigeze kumubona ari mu busambanyi yaciye inyuma uwo bashakanye Andrea we ni umuganga abantu benshi bamuziho kwitanga cyane ariko yageze mu rugo iwe
mu rugo wakirwa n'intimba y'umugore we n'abana be baterwa niyo myitwarire kuko kuva yakubaka nta na rimwe araho umugore we igihe ngo baganire abana be ntazi kubatetesha babaho nk'abatagira ibyo byaje gusanga bikomoka kuba ahora ku nkeke y'ubuzima kubera igikomere yari yaragize kubera ko nyina umubyara yapfuye arimo amubyara ntago yamumenye aza rero kumenya ko ikintu gikomeye cyane yari yaragize cy'igikomere nuko cyari cyaratumye ajya kuba umuganga nuko yari yarapfuye amubyara ariko bitewe n'ingaruka yuko abaganga bari bamwirengagije yakuranye rero uwo mugambi avuga ati nge nzaba umuganga nge nita ku bantu igihe cyose rero yakimaraga kukwita ku bandi ariko ugasanga yari yibagiwe we ubwe icyo nababwira kuri iki gikomere nuko twese tugomba kugenda tureba niba muri twe nta kintu cyadupfukiranye bitewe n'amateka twagize bityo ukaba ushobora gusanga bishobora no kugenda bitugiraho ingaruka mu buzima bwacu akenshi usanga imibanire yacu n'ubuzima bwacu bidashingira ku kuri ntabwo dushobora kwerekana ibyo dusanga dushobora gukora ngo bize mu bwigenge bw'umutima aha rero bavandimwe numva ari ngombwa ko buri wese areba niba urukundo atanga ari urukundo rufite ubwigenge rufite icyo rusigira ibyishimo nyirabyo niba hari abantu tubona bakunda kwitangira abandi ndetse abantu bakabiyambaza buri gihe ariko ukabona mu buzima bwabo ntabwo bashoboye kwiha agaciro kwiyitaho kwikunda cyangwa kwemera ko n'abandi bantu babitaho ibyo ngibyo ni ibintu biba bifite ingaruka kandi biba bifite n'icyo bigendanye n'ibikomere umuntu yagize reka ngire ku ngaruka yindi rero nayo ya kane ariyo ngaruka yo kwitirira abandi ibibazo byawe iyi ngaruka rero nayo usanga iyo umuntu kenshi yerekeza abandi intege nke akazibitirira muzabibona kenshi mu buzima bwacu ntabwo umuntu yemera ko ari we wakoze icyaha nicyo nikuva ku cyaha cy'inkomoko Adamu uri hehe ni umugore wanshyize iruhande umugore ni inzoka buri gihe cyose haba hari impamvu y'iki y'undi muntu bigaragaza ko ibyo urimo ukora atari wowe wabiteye ahubwo birava ku bandi kwitirira abandi ibibazo byawe mu by'ukuri yo duhuje abantu kenshi mu matsinda yisangira buzima ubona kenshi umuntu atangira akasangiza abandi ati ngewe nzanywe no kubabwira ibibazo nsangiye n'abandi yewe urebye kuri iyi si nta muntu muzima abantu bose bafite ibibazo twese twarashize mudusabire kuko urebye hari n'abandi bababaje yewe ni nabo usanga batera ibibazo ariko abatazi wenda ibikomere rwose barashize ereka abantu babaye inyamaswa ereka nta muntu wo kwizerwa ukiriwo ukibaza ukavuga uti uyu muntu nibyo koko arimo arabwira abandi icyo arasangiza abandi ubuzima bwe cyangwa se yahungiye mu buzima bw'abandi mu by'ukuri ibyo ngibyo bitwereka ko umuntu ashobora kubaho ibibazo bye akabyitirira abandi ntashobora kubona ko hari uruhare agira cyangwa se nawe ubwe afite uruhare ku myifatire ye igira ingaruka ku bandi ahubwo agahora avuga ati yewe ntabwo ari njye n'abandi ukutimenya kwacu gutuma duhora twitirira abandi ibibazo dufite nitwemere ko dushobora kuba abanyirabayazana b'ikibi cyangwa se tukaba n'imbarutso y'ibyago by'abandi ni ibintu bisanzwe niyo mpamvu muzabibona ko muri sosiyete yacu gusaba imbabazi biratugora iyo umuntu agomba kuvuga ati nimumbabarire nsabye imbabazi nakererewe nishiki sinatunganyije icyo uko byari bikwiye buri gihe akunda kuza kenshi kwerekana ko nibyo bitatunganye byakomotse ku bandi twikomeza rwo guhora turi inzira karengane ngo dukore uko dushoboye twirengere tubigaragaze mu kuvuga abandi mu kubasebya cyangwa mu gusakuza ibyaha by'abandi mu kunegurana no guhora usanga tusa naho
twirarira ngo twerekane ko twebwe turabaziranenge. Nimwibuke yuko twese twaracumuye turi abanyantege nke, iyo wemeye kuba uriwe nabandi baboneraho uburyo bwo kugufasha. Reka ndangirize kuri ubu buhamya uyu muvandimwe atanga kuri iki gikomere. Bavandimwe, ndashaka kubahamiriza ukuntu ubuzima bw'ukwemera ari impamvu yo gusingiza Imana, kuko butuma wimenya mukuri k'ubuzima ufite. Nabaye nkunda kwiyenza ntazi impamvu. Igihe cyose nakoraga ibishoboka byose ngo ndangize inshingano zanjye, ariko ngakunda no kuvuga ko ntashaka umuntu unyivangira mu buzima cyangwa se muri gahunda. Ibyo bivuga ko nta kosa nihanganiraga riturutse ku bandi, kuko njye nibwiraga ko nkora ibyo nshobora byose ngo ntunganye inshingano zanjye. Nahoraga rero nitwararitse ngo ntakore ikosa rikomeye, ariko nabona n'uwakoze ikosa nkamushyira ku karubanda nta nibanga n'icyubahiro mugiriye. Umunsi umwe rero ndi mu mwiherero wo gukizwa ibikomere, batusabye kureba uko twifata imbere y'ibibazo abandi baduteye. Muri icyo gitondo nari nishyizemo uwatuyoboreraga umwiherero, kuko yari yaje atinze kandi akinjira seka nkaho ntacyabaye. Nari namurakariye bikomeye, ariko nkibaza impamvu abandi bose mbona bitabashishikaje nkumva bamfasha kumushyira ku murongo. Ubwo gusenga birananira no gutega amatwi inyigisho ye biranga. Mu gihe batwohereje kuzikana, naragiye mbanza kuryama gato, numvaga naremerewe mu mutwe, kuko mu buzima bwanjye iyo ikintu kitagendaga uko nabyifuje narwaraga umutwe. Natangiye no kumva mfite igishuko cyo gushaka kwitahira, ariko iyo Nyagasani yagennye kugukiza akoresha uburyo bugutunguye. Mu cyumba narimo naritegereje mbona igitagangurirwa, ikirimo kirabiheramo muri cya cyari cy'igitagangurirwa, agasazi karimo karataka. Uko nakoraga ibishoboka byose ngo kavemo, niko cyakoreshaga ubundi buryo bwose ngo kikabohe. Iyo shusho yankoze ku mutima, ntangira kwibwira nti birashaka kumbwira iki. Naje gusanga ndi igitagangurirwa. Ibyishimo byanjye ni ukubona abandi baguye mu mutego nkanezerwa, ariko nasanze ndi nisazi, nsanga ndaboshye ntabwinyagamburiro. Nibazaga impamvu isengesho ryanjye ritajya rikura, nkibaza ukuntu kamere yanjye ihora ku nkeke yo kwitegereza ibitagenda ku bandi, nkareba ukuntu nzwiho ubunararibonye, ariko nkaba nsa n'utifitemo ubudahangarwa, kuko nkorwaho n'akantu akariko kose kakansenya. Ubutwari bwo kwinjiramo no kwivamo ni kimwe mu byambereye imbarutso ya mbere yo gukira. Uburyo umuntu aritinya, uko batubwira kenshi ngo twiyinjiremo, narihungaga ngashaka ibindi nkora, ndetse simbura impamvu yo kwisobanura no kurengera amafuti yanjye. Ariko habayeho umunsi umwe wa simusiga, kuko naravuze nti ndamutse ntemeye kubohoka ndi nk'aka gatagangurirwa gapfukiranwe n'ubugome, nintemera kurekura abanyantege nke nanjye nzapfa nka kiriya gitagangurirwa. Umuntu rero ni mugari, nabwije ukuri uwamperekezaga amateka yanjye. Mu minsi itanu numvaga ameze nk'umuntu w'umubyeyi urimo kubyara usunika umwana. Ibikomere nagize mu bwana nibyo byari byarabaye impamvu yo gutuma nihorera ku muntu wese. Muri ngi shusho yundi nari narayihambye, kuko nanjye nari ndi mumva. Maze kubabarira nibwo nabonye ishusho yanjye y'ukuri, ntangira kwisanzura no kubona ko umuntu wese ari mwiza. Ubu singishyira ku bandi intege nke zanjye, ndagasazi kanyura hejuru y'umutego ntikawugwemo. Ubuzima bwanjye bwaroroshye, numva kandi ni nka cya gitagangurirwa gishobora kugira inzu yacyo ariko kitagamije gushyira abandi mu mutego. Nihasingizwe Imana yampaye kubaho mu mwanya wanjye no gufasha abandi, buri wese nkamubona mu mwanya we. Ikira ryanjye ryatumye nongera gusabana n'abandi, numva nibwo ntangiye kubaho, kandi uyu munsi ibyishimo byanjye mbikura mu bandi. Nyagasani, pa kutigereranya ahubwo kuzuzanya, umunezero wanjye ube ibyishimo by'abandi, bityo ubuzima bwanjye buguheshe ikuzo. Singizwa.